Waruzi kwa ribi ya gachiro kujiru munota ubwenge nje burimusi. Ichini chiganiro menya nibi by Kwizera Sam Official. Nibi ya Kwizera Sam ni kwa ni itu kwa rugose. Ichini chiganiro menya nibi. Ibitechilizo munechilizo zawe. Nibi ya bihindu kilabikaba kubuzima bagawe. Ibikorwa nibi ya bipimo byubu hanga. Nyakuri kandi buri muntu wese akabasha kubyiyumvamo. Kwizera mu bikorwa by'ubutwari biremye intwari ko kikavamo ikomeye cyane ishikamye ihagaze kigaba amahirwe kenshi azira mu byo twita umwaku cyangwa se gutsindwa. Abantu bamwe barota gukira kandi bagahaguruka bakabikorera maze bakabiharanira bakabigeraho. Niba utabona ubukire mu bitekerezo byawe ntuzanabubona kuri banki account yawe na rimwe, kandi nta kintu na kimwe utashobora nawe wabikora niba wizera ko bishoboka. Tubashimiye ko mwadukurikiye, nitwa Kwizera Sam.